Braho, muraho yemwe. Nitwa Riziki Chantare, none ndogenda garutse kuri icano ya Riziki n'ubundi Chantare, ariko mbazaniye ubuhamya. Mbere y'ibyo byose rero tugiye kubanza gusenga, ubundi ninjire muri ubwo buhamya. Navuga ko ari ibibazo nagiriye mu murimo w'Imana, hari ubuhamya bwanjye mbere uko nabayo n'uko nakijijwe, noneho n'intambara nagiye ngirira mu murimo w'Imana, naho nako nicyo gice ngiye kubabwira. Ariko nubwo mu buhamya bwanjye bwite nabwo ndacyabuzirikana ko ngomba kububa. Reka dusenge. Mana ya nyirisi n'ijuru, muremyi w'ijuru n'isi, uhimbazwe gitare cyanjye. Ndagushimiye kuko wamenye kera ntaraba n'urusoro mu nda ya mama. Wari usanzwe nzi nk'uko n'abari kunyumva buri wese wari umuzi. None rero Data, tugushimiye ko waduhaye agakiza. Amaraso yawe Kristo akaba yaratubonetseho. Ndagushimira cyane ko natwe twagize amahirwe yo kumenya izina ryawe ryera. Muri byose twe kukumenya gusa, ahubwo bibe ayo maraso yo kurokora ubugingo bwacu. Ndetse n'abagiye kunyumva batuye isi, ubabashishe guhabwa izindi mbaraga. Urakoze cyane cyane abacitse intege, abasubiye inyuma ubakomeze kubw'imbabazi zawe. Urakoze Kristo Mesiya kuri kumwe natwe kubw'ubu buhamya ko ari we ugiye kwikorera. Ni mu izina rya Yesu, amen. Mbere yo kwinjira mu buhamya, dusome iri jambo riboneka ahangaha mu gitabo cy'umubwiriza 12 umurongo wa 13 na 14 avuga ngo: iyi niyo ndunduro y'ijambo, byose byarumviswe. Wubahe Imana kandi ukomeze amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese. Kuko Imana izazana umurimo wose mu manza, n'igihishwe cyose ari ikiza cyangwa ikibi, amen. Ngo iyi niyo ndunduro y'ijambo, byose byarumviswe. Byarumviswe ibigomba kukubwirwa, byarumviswe. Ngo ni ukuri, ni ndunduro. Iherezo rya byose riri bugufi. Ibintu byose byarumviswe. Ariko muri byose ijambo rirakubwira ngo wubahe Imana, ndetse n'amategeko y'Imana. Aho ngaho ngo maze amategeko, ngo kandi ukomeze amategeko yayo, ntuyate hasi. Bene Data, amategeko ni ikintu cyiza. Amategeko ni ikintu kidutandukanya n'inyamaswa. Buriya inyamaswa ziva zikagira n'ibiguruka nta mategeko bigira, ibyo byiyumvishemo nibyo bikora. Buriya leta y'isi yose ishyize hamwe bakavuga ngo dukwiye kwitwa amategeko, twahita tumera nk'inyamaswa burundu. Umugabo yahura n'umugore cyangwa umusore gutyo agakubita hasi akamusambanya, ntawagendana n'undi, n'imodoka yahita amwica, apfa ibintu byinshi. Ariko amategeko ni meza, uretse n'Imana. Amategeko adutandukanya n'inyamaswa, amategeko adutandukanya n'ibindi biremwa byose biri ku isi. Amategeko niyo atubwira abo turiwo twitwa abantu. Ariyo mpamvu dusaba gukomeza n'amategeko yayo. Nuko amategeko agaragaza ubwenge. None aha ngaha avuze ngo kuko Imana izazana umurimo wose mu manza, biturutse no ku mategeko. Ngo n'igihishwe cyose ikiza ari ikiza cyangwa ikibi. Ibyo wakoze byiza nabyo bizaza mu rubanza, n'ibibi wakoze bizaza mu rubanza. Uzasobanura uko byagenze. Bene Data, numereye no muri uku kuvuga ubutumwa, ngomba kubyitwarikamo kuko nabyo bizanjyana mu rubanza. Warasuye abarwayi bizakujyana mu rubanza. Uko wadiyakonye, uko wabaye pastor umushumba, uko waririmbye ku ruhimbi, ibyo byose bizaza mu manza. Ngo nigishwe cyose, yemwe abajya kwihisha mu mikokwe, abatinganya, abasambanyi, abo bose bihishwe byose bizajya mu rubanza. Hari ibintu bihishwa ntube wapfa kubivumbura, ariko Imana yikabireba. Ku bw'ibyo rero nagennye kubaha ubuhamya. Umunsi umwe barantumiye muri 2017
banumira muri paruwasi ya Rwamagana kujya kubwirizayo. Mu kubwiriza rero tugirana ibihe byiza. Hari mu kwezi kwa gatanu ni natumiwe n'umwarimu w'umudugudu nuko umushumba nyumvise aravuga ati uwo muntu mumpe nimero ye dupanga ukwezi nzajyayo paruwasi yose nkayizenguruka. Noneho muri uko kwezi dupanga ko nzajya njyayo kwa gatandatu nkararayo tukarana n'amakorali yose yo kuri uwo mudugudu ku cyumweru tukabwiriza bikageza nko mu masaa sita. Nyuma ya saa sita tugakora konseri hakaba haje umuhanzi tukajya mu mavuna. Nuko Riziki rero ndagenda ari kwa gatandatu mu kwezi kwa munane ndarayo nyine ku cyumweru iteraniro ritangiye umushumba aravuga ngo nabatumiriye umushyitsi hari n'umuhanzi kazi mbeshya yabisobanura bita Goreti uvuga ngo uririmba ngo uzwi ko ndirimba ivuga ngo bakaguha ijambo paruwasi yateranye ndumva ari we mukozi Imana bari baduhuje. Nuko ubwo rero mushumba aravuga ngo natumiye abakozi b'Imana benshi ngo mumbabarire uyu nguyu namutumiye nzi ko agira ukuri ngo mumbabarire n'ufite gahunda zihuta yihangana. Asobanura ko uburyo ariho n'abakozi b'Imana babeshya. Nuko arangije ati muze kumutega amatwi amhereza umwanya ndabwiriza. Ndangije kubwiriza mvuga n'ubutumwa Imana yampaye kubwira abitorero message nari mfite muri iyo minsi nazengurukanaga habagamo n'ubutumwa buvuga inkote eshanu mu itorero ibintu byinshi Imana yari yarantumye byose ndabisobanura. Ndangije kubivuga mpamagara bihana ndavuga nti ntihagire ukangisha urugo ko ari umugore n'umugabo ujya kumucinya umugasambana ntabwo urwo rugo rugihari. Ikindi niba ari umugabo waciye inyuma waba umugore umuci inyuma kuba warasambanye ubwabyo imbere y'Imana warasenye usigaranye amahirwe yo kuramira ubugingo ubwo rero uraza wature. Nanone mvuga byinshi ndavuga ni kandi n'abantu bavano bakavuga ngo runaka yatuye iki abo nibo batuma hinjiramo umwuka utari uwaba Pantekote intebe ya Penetensiya bituma abantu baturira abandi mu matwi kandi siko byahoze abantu baraturiranaga bakababarirana umuntu akatura kandi bigahera mu rusengero. Ndavuga n'abantu nimuze mwature abantu baza ku bwinshi kuko nije ijambo ne nabwirije ryari ryabafashije n'ubutumwa babwumvise. Nuko abantu baje batangiye kwatura ku bwinshi n'ibyaha biteye isoni no gukura mamada umushumba ararakara atuye umukobwa asenya ingo z'abeshi ndabona uyu muntu ari ukurwanya leta ashatse guhagurukaho yarari biramunanira Imana imuzirikira mu ntebe imwamura imbaraga n'ububasha. Nuko noneho abwira pasiteri ngo ahaguruka azanya ke mikoro abwira mwarimu w'umudugudu nawe ahagurutse biramunanira nge ndi mu murimo babwira pasiteri ngo azanya ke mikoro pasiteri aramubwira ngo reka da ndumva afite arimo Imana kugenda ukamurwanya ni ngo kurwanya Imana namwe mugende muyimwake barembuza umudiyakoni ngo azanya ke mikoro. Umudiyakoni bamubwiye ngo azanye ke mikoro aravuga ngo rwose mushumba mu byo mushingano nasengewe imirimo yose mwambwira mwanyegekana ikora ariko iyo kwaka bavuga butumwa mikoro ku ruhimbi ati icyo cyo sinagishobora icyo sinagisengewe bamwandikira agapapuro ngo akanzanire. Noneho mpagararaho ngeze aho kugira ngo akanzanire arakazana agashyira mu giseke cy'amaturo mushumba nyine arababara biramurenga buri uko abigenza birangije ndangije gusengera abantu ibyo umwuka w'Imana yasabaga gukora mbirangije fata mikoro ndavuga ni mushumba mutanzi mwakoze kuba mwampaye uyu mwanya mukaba mwarangiriye icyizere Imana iba umugisha akiyifata ahaguruka n'uburakari yikubita urushyi mu gahanga ati ntago nari nzi ko ari ukuvuga we imbere y'iteraniro ku cyumweru ati yaba ari nari nzi ko ari ukuvuga simba naragutumiye wa rukobwa we nta soni harongera kikubita hasi noneho azamura ikiganza ngo nkubite urushyi
aburi imbaraga zo kumanura kuboko abantu bose barahaguruka abantu iteraniro ribarije mu rusaku bamwe batangira gusohoka bava no kuruhimba nk'abaririmbyi basohoka biruka noneho mu gutangira gusohoka umwe umwe aravuga ngo umva warukobwa we ngo nkwite izina ngo mu bihugu by'abarahu ngo abaye abantu bizirika ibisasu bakabyiturikirizaho ngo bene abo babita ibyihebe nguraho wakihebewe kora uraho warukobwa we ntasoni ngo rebe ibintu ukoze abantu bose bari gusohoka kubera ko byari bimurenza afata mikora yihereza umudiyakoni ikomeza gahunda umudiyakoni aravuga ngo dukurikije ijambo ry'Imana twumvise n'ubutumwa umukozi w'Imana Imana yashyizeho yamushyizemo akabuduha birashoboka ko ari urutaro Imana yururukije aha hantu ngo itugosorirebe niba twahindutse kubwibye aravuga ati bakristo bene data mwihangane mugaruke mwiteraniro ni ukuri twe kuneshwa twe gupimwa ngo dutsindwe nuko ubwo rero wa mudiyako namaze kuvuga gutyo umushumba aragaze ku muryango aba yasohotse ajya guhamagara ubuyobozi bwa leta uko yabubwiye n'Imana ikuzi ariko arongera aragaruka ahagarara mu muryango mugiye rero bashyize umwanya wo gutura mbagurutse ngo ngiye gutura umushumba ati na yawe yareke nta amafaranga yawe dukeneye ndamubwira nyaregasi wewe nkorera ndakorera Imana iyampamagaye niyo ndi gukora humura mushumba ntago ari wewe ndi gukorera arongera arigendera birangije bavuga amatangazo mu gusohoka rero abakristo bari bihanganye basigaye baza kusuza bambwira ati komereza wihangane ibi ntibizagucogoze ngo ureke ukuri uri kutubwira bamwe bambwira taraho binkuye gukore navuze ibintu byinshi nuko birangiye rero mukandikanya njye kubona mbona bazanye umuyobozi wa leta umupolisi bari bamuhamagaye noneho baza kunsuza n'undi mugabo ushinzwe iby'amagereza mu gice cya Kayonza barambwira ati ngwino muri biro tukujyane muri biro dusanga umushumba bari kwiyakira kuko ari konseri inyuma umushumba mwarimu pasiteri n'undi mushyitsi na wa mukozi w'Imana w'umuhanzi bari muri biro ari njye uri hanze n'abakirisitu ubwo rero ubuyobozi bwa leta bunjyanye muri biro umupolisi asuza umushumba aramubwira ngo mushumba mwaduhamagaye mu rwego rw'ubuyobozi bwa leta twabitabye none uyu mushyitsi wanyu simwe mwamutumiye ariko uwo mupolisi yari yateranyeho mu iteraniro yari yanyumvise uwo mugabo wundi ushinzwe iby'amagereza nawe yari yanyumvise we yari yateranye natwe arazoza nuko ubwo none aravuga ati se uyu mushyitsi simwe mwamutumiye mushyitsi ti yego nitwe aravuga ngo nta kindi nakora reka mureke nawe abanza agira icyo afata niba ari n'icyo kunywa abanza kinywe ibibazo byanyu turabijyamo nyuma bimurangije kugira icyo mufata polisi na wa mugabo bahita bisohokera bagisohoka umushumba yise yivumbura reka ibyo kurya mu gihe umudiyakoni yaraje kunkarabya mbo na mwarimu w'umudugudu barabiretse umudiyakoni abandi urwara ranosha tumva ati birye na yacu nitwe to twabihashye birye tibirye noneho ukurikije amasomo nahuye nayo naciye muri puberi n'ubuzima hari ubuzima Imana iducishamo igira ngo nuduhura n'akaga tutazazana ibikoma yaragukamirikishije ndicara nirira imyaka ari imeze neza nuko mukurangiza asanga aba bagabo babiri bantegereje hanze bari banankunze mu gusohoka rero turakomeza muri konseri aho bayiteguye mushumba akinkubita amaso ahamagara umugabo umwe bari bateguye uri buyiyobore aramubwira ngo ntabwo ukiyoboye konseri ndi bwiyoborere konseri umugabo ati nta kibazo ubwo nyine afande nawe ati tugende twihagararira ku ruhande umushumba araje bahamagaye abakristo no mu ngo abagomba kuza baraza nuko umushumba rero yakira bari baraho bose n'abagabo turi kumwe arabakira njye nari meze nk'udahari ntiyanyakira ahereza korari indirimbo ebyiri na wa muhanzikazi bamuhereza indirimbo numva baramuhaye nye abwira uwo muhanzikazi yitwa Goretti aravuga ngo uraririmba
ngo nurangiza ubwirize ngo leta arasubiza ati reka da rwose mushumba waba warigeze kumva aho nabwirije ngira impano yo kuririmba ibyo kubwiriza dore nguriye umuvuga butumwa mu muhi ijambo naho njye iyo si impano yanjye umushumba ahita arakara ngo ndibwiririza ngo nabyo ndabyikorera ahita akirakaye noneho mugihe batangiye kuririmba wa mupolisi araduhamagara adushyira ku ruhande ngeyo na wa mushumba hamwe na wa mugabo aravuga ati rero twabubashye mu rwego rw'abakozi b'Imana twabubashye tugira ngo wenda muraza kwihuza nk'abakozi b'Imana ariko ubwo mwana niwe kumvikana ubwanyu ngiye gukemura ikibazo nk'intumwa ya leta abwira umushumba ntaka kanya ndagutegetse hereza uyu umushyitsi ticha tahe asubiri wabi Kigali mushumba yisa akora mu mufuko akuramo inoti ya bibiri ayimapfumbatije afana kubitaho ikiganza akubiseho ikiganza arambwira ngo pfumbatura ndebe amafaranga guhaye nyamweretse ahita amubwira ngo ndagutegetse muhereza 15,000 ndi kureba mushumba yisa hamagara umudiyakoni bajya kuzana 15,000 noneho barangije afande ati ubwo utari bubwirize igiterane kirarangiye twigendere ati tujye kugutegera imodoka wigendere turagiye no ku muhanda haza akamodoka gasanzwe twajya kugatega bakavuga ati hoya ati gukurikije ko bamutesheje umutwe kuva kareti naka kamutesha umutwe ariko icyo gihe afande yabwiye umushumba aramubwira ati ariko munanirwa kuduhamagariza inkozi z'ibibi ziri naho irwamagana abajura n'abandi mukaduhamagariza abantu b'Imana ati uyu mushyitsi uko namwitegereje uwaguha amapingu ngo uyamwambike nubwo uri umushumba wabona aho uyamwambika uko umushumba ntacyo yavuze ubwo turagenda nyine bamerekeje imodoka yaza y'abakwasiteri twayitega afande ati hoya ati nayo yamutesha umutwe haza imodoka nziza nyine ziyubashye barayintegera afande bari uyitega nuko hararimo abagabo batatu arababwira ngo uyu muntu mumungezereze I Kigali kandi mumubaza ibibazo byinshi ati baye byiza mu mugeze Nyabugogo baramusubiza ati yegwa fande turahamugeze turaza tugeze aho bita Nyagasambu abagabo kwihangana birabananira barambaza ati ariko ukora iki mu karere ka Rwamagana nese kubera iki ati ho yatubwire turi abantu b'abagabo nta ukuvamo ndabwira nti ntacyo ntetse ko ndi umukozi w'Imana ati burase wahanuye bingana iki byatumye afande yemera nuko ndavuga nti ntacyo uretse ko nababwiye ijambo ry'Imana abagabo ati natwe tubwira ijambo ry'Imana abagabo ndabaganirije ibyari biri kunzamo byose abagabo twageze Nyabugogo baryohewe n'ijambo ry'Imana ati ese utahahe ngo tuhakugeze ariko ukomeze utubwire ijambo ry'Imana cyo gihe nabaga kagugu nimba kagugu barangeza mu rugo baravuga ati rero urumva ko twarushijeho gutuma usarara reka tukugurira amazi bari banyishimiye nuko buri wese mbona mpaye inoti ya 5,500 byari bihuje nuko nari mfite ikibazo cyo kwishyura inzu Imana ibiragikemuye kuri ayo mafaranga ubwo urumva ko urugamba rurangiye wa mushumba rero mu kwezi kwa gatatu kwa 2018 umushumba baje kumwimurira mu karere ka Gatsibo noneho mu kwezi kwa gatanu uwo mushumba wandwanyaga yaje gufatanwa Kanyanga abapolisi baramufata afite utubido twa Kanyanga baramubwira ati byo nibiko ufite pasteur aravuga ati na mata ati nyine twereke ati hoya ati nimwirirwe mugengwe yahakanaga baramubwira ati reka turebe bafunde basanganiza Kanyanga ati nturi umupasiteri nta kwindi yari gukora nuko ngayo ngukoreka ngarukire hafi aho urumva ko mu byo napfaga n'uwo mushumba nawe yumvaga ko nawe urumva nari namukomerekeje kuri ako kabazo nyine urumva umuntu ucuruza Kanyanga ari umukozi w'Imana ni ikibazo ntabwo twari guhuza mu rusengero bene data ko ni agace gatoya ko mu ntambara z'umurimo none mbabwiyeho umugani wa wa muhanzi ngo biracyaza ibindi biracyahari byinshi cyane ndashimira Yesu ko yantabaye icyo gihe
ari mu polisi n'abandi bakanyishimira tukagirana ibihe byiza gusa bamaze no kumwimura abakristo benshi bakajya bamamagara ati uzagaruke wa mushumba yaragiye kavuga nti sinshaka guteza umutekano muke ariko nkimara kumva nahamagawe na benshi ngo bamufatanye kanyanga mbyumvana no mu bandi bayobozi mpamagarwa n'umupolisi uwo nguwo ati wa mushumba ibuka icyo yakurwanyirizaga n'ibyaha byamuryaga mu mutima we nuko gusa muri byose Imana iravuga ngo ubwo umunsi w'urubanza ngizazana imirimo yose mu manza yaba imyiza cyangwa imibi igihishwe cyose kizajya habona urumva ari umushumba ku ruhimbi ariko mu buryo bwo hanze acuruza ibiyobyabwenge urumva nyitwari guhuza ariyo mpamvu bashumba umushumba utarahamagawe n'Imana ntibizabatangaza ntimuzahuza n'abashumba bahamagawe n'Imana kuko utumenyetso tw'abanyegiputa batugendana umuvuga butumwa utarahamagawe n'Imana wafashe bibiliya akabyihingamo ntabwo zigera ahuza n'abavuga butumwa bazima b'abanyamuhamagaro batoranijwe n'Imana iyi niyo ntambara ikomeye mu itorero bizasoza ari Kristo ugarutse uretse ko byose bizajya mu manza nigihishwe cyose kizajya mu rubanza reka dusenge ariko mbonera kubwira abahanuzi bagira ubwoba Imana ituma nibatumike Imana izabahembera iki niba Imana yaguhishuriye igihishwe kuki utinya umushumba utinya pasiteri aragutwara iki umuntu yagutwara iki Imana itagukoyeho amaboko ndashimira yera ko yagiye ibana nanjye mu kugambanirwa ishuro nyinshi impimbirwa ibinyoma ari umurimo w'Imana ndi kuzira uwiteka kamagararaho murakoze reka dusenge cyane cyane ndasengera abakozi b'Imana bagira ubwoba abantu Imana ituma nimutumike ni ukuri nabyo bizajya mu rubanza kandi ntajuru wabona biravuga ngo umuhanuzi w'abanyabwoba bose n'abatizera kandi wabona inyanja ya kumuro n'amazuku birikavuga ngo abantu z'abanyabwoba bapfuye batageze i Yerusalemu mana data nyirisi n'ijuru yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo uzamwizera wese atazarimbuka uhimbazwe kuko uri hejuru y'abakerubi n'abaserafi ndagushimiye kuri Imana ijya yumva gusenga uri Imana ikorana n'abantu badafite ubwoba batari abanyabwoba uri Imana idashyigikira inkozi z'ibibi nagushimiye ko tubereye maso muri byose uturwanirira intambara ku manywa na nijoro komeza ushyigikira umurimo wawe abakozi bawe hirya no hino naho riziki napfa ariko n'abandi bari hirya no hino b'abanyakuru bashyigikire kandi abafite ubwoba bamara ubwoba bashiruka ubwoba kuko ku munsi w'urubanza batazagira isoni n'ipfunwe zo guhamya ubuzima baciyemo zo guhamya aho banyuze bakagira ubwoba kugira ngo batazarimbukana n'inkozi z'ibibi ngaho rero abanyantege nkubambika imbaraga kandi ushoboza abantu bose kwezwa no kwitegura kugaruka kwawe mwami Yesu urakoze kubyumvishe abutorero ryawe urihembure ubambika imbaraga ni mu izina rya Kristo Yesu amen.